Ase man, buri gihe iyo nje hano nsanga umaze kunywa igikoma man, ntabwo ni ikintu. None ukumenyesha amasaha none kugira ngo usange nta kintu. Ahubwo si sinsanzwe ukimaze man, reka ariko turebe man. Aje igihe wakumbye ntabwo warangiye. Ese mu bundi muhaye mwiki? Atagwa se nta gikoma, nta gikoma cyuzuye mwaho Ase ngaho. igikombe man, maye ngo nkombe. Mpereza sha, mpereza. Ase kuba uri no kunyaka igikombe Mbona uri kuneza atakikwaka, abantu. sinakwaka ngiye guteza abantu. Mba nje ngombe ku gikoma Reka, ngasanga wowe. Namaze kuvumbura kuri umuntu w'inyatsi, ni gute ngo mu gitondo uza aha ngaha kunywa igikoma? Ase nzaba nikanga umaye igikoma man. Buri gihe iyo nje hano nsanga ukimaze. Ubu ni ubwa kangahe? Nasanga uri kurya ukifungira. Ukampa igikombe ngo nyikombe man. Ubu ngubu ibikombe byacu byabuze kubera aho kuba uza aha Ase ngaha. urabona nawe kwiba igikombe man, urabona nawe kwiba igikombe. Ah, muza muri mwe.